Kugira ngo ntekereze rero guhinga ibihingwa bivamo imibavu, mbere na mbere nabanje kuba nkunda ubuhinzi. Impamvu yo gukunda ubuhinzi kwanjye nayo ituruka ku kuba narasanze ababyeyi cyangwa se aho nkomoka ari wo muco, uhereye kuri ba sogokuru, ba nyogokuru n'ababyeyi banjye. Ibyo rero mbikuriramo, mbona guhinga ni akazi katoroshye ariko none gatanga inyungu. Bijyanye n'uko uhereye ugereranyije n'igihe bo bari bahari cyangwa aho batangiriye, nanjye igihe nari nkuriyemo numva nkeneye kwinovetinga, nkeneye kugira guhanga udushya ariko ntavuye mu murongo w'ubuhinzi. Mbifashijwemo rero na cash group w'akarere ushinzwe ibihingwa bijya mu mahanga, ahuje n'uko nanjye icyo gitekerezo nanjye ngifite cyo kuba nahinga, ariko noneho ngahinga ibintu bifite inyungu kandi noneho nkahinga ibintu numva nshaka kugira umwuga. Ampa amakuru ku gihingwa cyari kigezweho, anyereka uburyo umuntu yagihinga n'uburyo umuntu yakibyaza umusaruro, nsanga neza kijyanye n'inzozi zanjye. Icyo gihingwa cyari kigezweho cyari jeraniyumu. Jeraniyumu ari mu Rwanda ntabwo abantu benshi bari bayizi, ku isoko naho Rwanda rufite karite nziza ariko abantu batazi kuba babyaza umusaruro, mpitamo kuba ariyo nahinga. Igitekerezo cyanjye neza kuza kugishyira mu bikorwa ubwo natangira gutegura umurima no kuba nategura izo ngemwe kugira ngo mbashe guhinga, ariko kubera ko business yose itangizwa n'amafaranga nza guhura n'imbogamizi y'amafaranga. Imbogamizi y'amafaranga nayo naje kuza kuyifashwamo na BDF, ubwo yanyemeraga inkunga yayo inamfasha kugira ngo nayo ishyiremo uruhare rwayo mu kugira ngo umushinga wanjye ubashe kugera aho ugera. BDF imaze kunyemerera iyo nkunga, inkunga nayo natse BDF yari ukungurira imashini noneho yo kubasha gukamura uyu mushongi kugira ngo ukure muri bya byatsi n'ubundi mpinga noneho nkukoremo ya mavuta akenewe. Nk'uko yababwiye umusaruro ukenewe ni mwinshi, ariko muri production uracyari mukeya, ariko ubwo dufite abantu nkawe bafitiye commitment twizera ko tuzabigeraho.